Yesa shinge bavandimwe turongiye kubakira mu kiganiro cyacu twutyo uyu munsi cyo kuri True Line Program. Uyu munsi twabazaniye ikiganiro cyitwa What do you know? Ese uzi iki? Uzi iki? Inzi iki? Mugenzi wanjye azi iki kugira ngo dutume isi imenya ibyo tuzi. Uno munsi rero ntago ndi ngenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye Hope. Ya, nange ndabasubije cyane. Twabateguriye ikiganiro cyiza cyiza cyane. What do you know? What do you know? Niki kiganiro cyacu cyitwa ariko no musi dufite topic ivaza ati is it okay to always be okay? Mu yandi magambo mu Kinyarwanda biravuga ngo ese ni byiza kumva ko buri kintu cyose ubamo cyakigushimishije, yego wumva ko nacyo kigutwaye ariko kitaguha ibyishimo nk'ibyo wifuza, ese ni byiza kukigumamo cyangwa se nagari byiza? Turashaka comment yawe kugira ngo utubwire nawe uko ubyumva, ese ni byiza cyangwa nagari byiza? Ese Hope, wowe urabyumva gute? Pensi yanjye ndumva atari byiza. Okay, ndumva atari byiza kuko nawe udukurikiraza ku gitekerezo cyawe, gusa ku ruhande rwanjye ndumva atari byiza. Kuko burya nutekereza ikintu cyangwa se ukagumura ahantu hamwe kumva ko situation urimo irakunyuze, ibyo urimo nimba uri mu nzu ntoya, it's okay nta kibazo, ukumva ngo nimba mbese wiga muri primary ugomba guhora biga muri primary none ntago ariko bigomba kumera. Is not okay to be always okay. Mu yandi magambo, niba wifuza kugera kure banza wumve yuko hari ikibura. Wumva ati ndabura iki kintu. Umwanditsi w'igitabo cyitwa Think Bigger yaravuze ngo you are never going to prosper as long as you are not seeking for better. Mu yandi magambo, mu gihe wumva yuko I'm good enough, you are never going to attain better. So mu yandi magambo, menye yuko ibintu urimo yego ni byiza birashimishije ariko noneho wanishima kurenzaho, which means it's not always okay to be okay. Yeah, it's not always okay to be okay. So hari indi scenario Hope nari mfite nibajije ejo bundi, n'umuturanyi wanjye naramubajije se uba kuki buri gihe nge navutse ndakura nkubona muri inonzi ninzu nziza pe ni nziza iri dekore hanze ariko nyine ni ibyumba bitatu. Ese kuki utimukura bizi kuna abana tugira amatsiko yo turi kumwe n'abantu bakuze? Rero aranje aransubiza arambwira ati ngiyewe mu gihe mbona aho kuryama madame akabona aho kuryama abana bakabona aho kuryama n'umushyizi yansura nkabona aho kumuryamisha nacyo binwaye. None Hope, byatumye nibaza nti ese nibyo koko kumva yuko ntacyo bintwaye? Yeah. Kuko none se uwo muntu sibyo ubu ngubu wende example nago muzi ariko ashobora kuba afite nk'abana nka batatu cyangwa se babiri. None se aratekereza Imana nitanga nubwo wajya bavugaga abantu ngo baboneze urubyaro ngo bakabyara abana bashaka, anytime ushobora kugishiduka wabyaye n'abandi utateganyije. Ese igihe babana be bakuze wenda afite abakobwa babiri n'umuhungu umwe cyangwa se afite abahungu babiri n'umukobwa umwe bagakura bamara kuba bakuru, urumva aracyari muri yanzu, azakenera buri wese kumuha icyumba cye kuko ntago umukobwa w'imyaka 20 cyangwa se 15 azarana n'umuhungu w'imyaka 18 ntago bishoboka. Azakenera buri wese kumuha icyumba cye, mbese wowe uraraha naho uraraha? Ese nakomeza kumva ko ubuzima nabayemo it's okay nta kintu buntwaye babonaho kuryama wa mushyitsi nagaruka kumusura azararaye? Niyo mpamvu ugomba gutekereza kavuga ati aha ngaha ndi ngomba kugera kuhisumbuyeho, kuko ubuzima turimo muri aka kanya buhora bujya imbere bwo bwabwo. Wenda nk'urugero nk'igihugu runaka uzarebe uzajye nko muri karitsiye runaka 2015 ikaritsiye wagiye mu 2015 ugiye mu 2020 wasanga atariko ikimeze. Minzi ko buri muntu uwo ari we wese yumva ko aho aragomba kuhava akimuka akajya aheza kurushaho. Muri economy niho bavuga ngo human needs are never satisfied. Mu yandi magambo, kwifuza k'umuntu ntawe kugira limited, guhora buri gihe kwiyongera, which is a good point. Ahubwo ni naho twashingira tuvuga ati it's not always okay to be okay. Ariko bitaravuze yuko hari gihe mu buzima busanzwe hari igihe ubabara ukumva wababaye ukibaza ati se ko nababaye agenda kanyishe ugumva nagushaka kumuvinga on kubera ibyo ngibyo. Aho rero nibwo navuga nti it's okay kumva yuko ari okay ukibaza ati kuba barabibaho nzababara ari okay nje ntago ariko byemera.
nimba ubabaye ntuzatekereze ko it's okay always be okay no urababaye ariko uzatekereze ngo ese kubera iki mbabaye numara kumenya impamvu itumye ubabara ubundi ikintu nikikubaho ntikikakubabaze ahubwo kijye kikwigisha aho kagahinda cyakaguteye iriza kazave misomo uvuge ngo okay impamvu mbabaye aka kanya wenda nuko natsinzwe wenda nk'abanyeshuri natsinzwe icyo gihe rero ntuzababone ngo wumve ngo okay ngo nyine ngo natsinzwe ngo isore is okay to be okay no it's not always okay to be okay ahubwo you have to fight ugomba kurwana kugira ngo uve kuri cya kintu cyakubabaje ujye kuri stage ya kabiri kugira ngo n'ubutaha cya kintu kitazongera kukubabaza Hope ati ntago ari okay kuba always okay nange nkababwira ni nange niko mbyumva ngiye wenda na hope no musi turemeza cyase turavuguruza ijambo rivuga ngo it's okay to be always okay uno musi turarivuguruza tukavuga ati it's not okay to always be okay we have to seek for a better way sibyo rero nawe hari uko byumva wenda ntaguhamanya nange na hope ufite ubundi buryo ubyumvamo rero utwandikire muri comment utubwiye ati prince ya hope iburyo mwabivuzemo ntago mbyemera kubera impamvu runaka cyangwa se impamvu mwabivuze ndabyemera ahubwo twongeraho iki ngiki sibyo hope wese tubwire ngo utubwire njyewe ndabyemera wenda it's always okay to be okay ariko hari ikintu mwibagiwe iki niki niki ukitwandikiraho ngaho yego cyangwa se tubwire ngo njyewe ntago nemeranya nawe kubera impamvu izi nizi nazo turazitegereje cyane rero turabashimiye ariko hari ikintu ntagenda navuze hope uyu munsi nagiye ahantu twakoreye byandeze ni heza hari parking nziza ubwo mvuze parking ku bantu yese yagiye neza ikindi hari view nziza mva hakwereka umujyi wa Kigali uko wumva ushaka kureba uricara hari nature na hantu heza cyane ni hotel yitwa Auberge herere Kibagabaga hanyuma hope urasa neza merci beaucoup urasa neza pe nashatse kubyiherera nariko karanjye ndavuga nti hope ngo mbemubwire kasa neza urasa neza cyane watubwira se umuntu wakuremye uno munsi aho biri baho twabisanga natwe Merci. Gusa ibi ngibi nyine mubona umuntu wangize gutya. Umuntu wangize gutya ni aha ni salon yitwa Relax Salon ikabiri iremera. Umva barakurema. Ntabwo nayisanzwe nsa gutya urabizi. Ariko nyine mubagane bagira service nziza kandi banagukorera neza uko ubyifuza. Cyaba ari ikirori waba ari ubu kugiyemo yaba ari ikindi kintu kigusaba gusa neza ugiyemo cyangwa se no gusa neza mu buzima busanzwe ubagane. Yego hanyuma rero amafoto meza iyi video nziza aya majwi meza mushobora kumva turimo turababwira n'ahandi mwabisanga muri sibye muri Shivanova Entertainment Group ni group nziza igukorera ishusho AWR Bridal Shower Baby Shower Anniversary cyangwa se ahandi hantu hose wakifuza so wagerageza wagana Shivanova Entertainment Group kugira ngo mubone iyo service kuri ekran haraza gucaho nimero za telefone muraza kubasha kuba mwageza ibitekerezo mwabona information zose zibageza kuri Shivanova Entertainment Group Ikindi rero ndabifuriza amahoro n'imigisha y'Imana gorana namwe. Imana ibarinde kandi turabakunda cyane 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 muhora mutuba hafi ama comment muduha kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ikiza wamenye tumenye ese njyewe nzi gutya n'uyu nguye azi gutya nawe uzi gutya na mugenzi wawe wamenye ngo ese nge nzi iki. Yego Imana ibahe umugisha amahoro ya Kristo igare namwe. Bye.